Yewe, iby'abagore, Mana yanjye, uyu munsi umugore yanyohereje gusenya koko ndi umugabo. Umwana aho ngaho twivugira ibyacu. Mana, aka ni agahinda, aka ni agahinda. Mana, sindutwa n'uwashatse n'utarashatse ko Twamubonye, nta mukuru w'ikuzimu, nta mukuru w'ikuzimu. Mana, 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 aka ni agahinda rwose. Ese ndi kureba neza ra, uriya si Rusake uri gusenya? Aka kanya azanye umugore, niko Rusa? Yeee! Ariko sha, no kubwa karame ni ikibazo wakibwawe. Ubu ntuzanye umugore ejo nuko utangiye gusesha, ubaye ingwanza wowe, urapfuye. Ariko wa mugabo wajya ubyihorera, ntabwo uzi sha, byihorere we, ntabyo uzi. Zamuka sha nkubwire, utazava inkora niyo umugore ngiye mumaranye igihe, nkubwire uburyo ibintu bizaza bigenda, naho ubundi ubaye imbwa, urapfuye sha, urarindagendaga. Aha yewe, nta kibazo ubwo katsi kudukwi hano, nzi umbwire, wenda wowe wazanye umugore mbere yanjye, kanzi umbwire mwa. Ese sha, wazanye n'izo nkuma ataziba ko uyu munsi utaruraramo? Mugabo we. Uko umeze nk'ingunzi y'ishamba, gira vuba rero. Ariko wa mugabo wajya ureka ngo ni ukundi uta Wowe urapfuye, baguhamuriye sha, ntabwo ari gusa. Kanze, kanze. Babonye ko yuko nahingize umutwaro. Komera, komera. Komera, komera. Sha, wakubona igihagararo. Ingozi. Ariko se ngaho nyumvira rwose ukuntu utangiye kuvuga. Wowe icara nkubwire. Ngero ngira inama, ibindi bireke. Sha, uba uzanye umugore. Hey, kano ushire hano. Uriya mugore utanandusha nyashi yarakuyoboye. Uriya mugore ko afite nyashi wa mugabo. Uriya mugore ni uruyobe. Ni uruyobe. Ni uruyobe, ariko nawe urabona ko akugejejeyo sha. Sha, ngejejeyo. Angejejeyo. Ariko se wakurikiye iriya nzobe, wakurikiye ariya mabuno gameze nk'ay'imvubu? Wa mugabo wajya ubyihorera. Yewe, nakurikiye yuko ari uruyobe. Kandi n'igikobwa cyiza sha, ariko urebye ukuntu angaraguje. None se sha, wakurikiye inzobe gusa, afite amafaranga se basi wenda uvuge ngo wenda uzaza ujye wenda guteka wanariye mwe? Yahehe se sha, urebye mu mufuka nta kintu yigirira, yaje mbese si ureba do ikote ryansaziyeho ngaho rwose. Sha, n'ubundi nabazaga ubusa, ubundi waba ufite amafaranga ukaza gusenya inkuru. Rero ubwo ngiye kukubita inama zifatika, uzanshimira nyuma. Nta kibazo kabisa, wenda gira unemi inama numve. Oya, nko gusura aho ngaho urareba nk'impura. Sha, mbwira, ibindi bireke wa mugabo. Ubundi bavuga ko urugo ari ishuri rirenze n'irindi shuri. Cyane. Uri kureba nk'impongo ngo dore gahunda ya mbere. Aha, mbwira, izo nizo nkeneye. Urakora ukigera mu rugo, uzanshimira. Izi nkwi ugiye kuzijugunya, ugenda ubusa, ariko ugende wirakaje. Karanyica noneho. Umva byo nibyo ngiye kukubwira. Noneho ugenda wabaye nk'iki, urabona ko uri kureba nk'impura, noneho ugenda ureba nk'impongo nka gutya, noneho utamuvugisha. Ase shaka. Navuga ngo urabona ko sakunda kukubwira ngo uri imbwa. Cyane, ibyo ni amagambo yihorera mu ravuga. Ubwo ngubwo navuga ngo wambwa we, uhita umubwira ngo wamuturu, nagusubiza uhita umukubita ince ebyiri nziza z'umuriro. Uratega nkubwire wa mugabo, ikintu uri kuvuga, uriya mugore wanyarakaza, uzi imbaraga afite? Mana we, yanterura akanjugunya akongera akagaruka. Wowe wigwanaho nk'umugabo, uri kumva ubonye bikaze wahita uvuga ati kandi njye reka njye kubwira abayobozi. Ubu se nakwahukana? Uri guhunga wa kintu. Ingozi. Uri guhunga. Ako buri urazi najya no kwihisha mu rutoki rwanjye wa. Nkabikubwira, uriya mukobwa ukijya kumutereta si bakubwiraga ngo iwabo bararoga? Sha, bireke kabisa. None weho bagukubise, nimba bakwahiriye kimbaze, nimba ari inyana kene. Cyambwira ngo narakiriye, reka reka reka. Wewe bakugaburiye intoza sha, bakugaburiye akaguru k'igikeri. Numara kumutera izo nce, bona nawe ugenda uteresha n'uturondage na za findo. Ndamuzaniramo akabusore. Weho ku buryo arabona atari urusake uje, ntumubwire ko wavuganye nanjye. Cyikora naratekereza akabari ko yaguhabuye, amaze kuguhahamura ntabwo arabura kuguhana nawe, nubwo yaturakura intwaro rokete. Rokete. Ibisasu. Ibipfunsi. Ibifafu. Ndabyumvishe ibyo ni. Ibyo ngibyo ntabwo bihagije. Uhita ugenda wivumbure, mu gihe akibitekerezaho, agasafuriya k'utujumba, umugeri ukubita agatsi bimeneke hirya iyo ngiyo. Mene n'ibiryo kandi. Wa mugabo uri kunshukura, jya bankuremo amaso. Nta ndi kugushuka, nanjye nuko nabigenjeje. Mene n'ibiryo. Mu nzara yawe uhita utekereza ngo ndashira iki mu nda. Bireke. Ubwo ngubwo izo gahunda se ya nyuma noneho ya nyuma y'ikaze. Ya nyuma ikaze. Gira yo nuguhita ngenda nyikora. Uwo mwanya. Oya byose ubikore. Oya. Kandi wumva nabi sha. Iyo y'ibiryo. Nakureka noneho suri gusenya inkwi. Noneho wazaza umufurira. Ukamufurira imyenda y'imbere. Wayifura noneho ndabizi ninshi zazamo. Sigucya biza. Ntugende ukore ntawe uri kwishwatagura ajya naguheruka koga. Ngaho zararutoze katakwica. Njyewe nuko nigenga nyine nk'umugabo mu rugo. Ntakaraba namunukira babindeba. Oya nuko mba nabibonye. Wowe genda ukore izo gahunda. Noneho iyindi gahunda nagutesha umutwe. Uhita umufata uhita wigira nk'umuntu ufite ibibaraga. Uhita umubyimba uhita umusohora umunage ku irembo utukinga ukinge ujye kwiryamira. Weho urambwira nijoro kuri telefone byose nubikora uko mbikubwiye. Akagaruka. Azaza arakubona avuge ahite yunama ngo intare yaje. Ako kantu ni kabi. Mugabo ntago ncutse. Oya, ugende umugore wanjye abyibushe ubu ndamuterura. Oya, wipfa kutamwica. Nuko ibintu birengera umuvuna akaboko wa mugabo. Muvuna akaboko. Ndanakaruma wa. Ahubwo witabare nubona akurembeje unamuruma. Ahubwo kamita mbitangira nona. Jugunya. Gutya. Ibyo mba nkubwiye. Gutya ubundi buri kubimbwa uba warindagiye. Ubu ngiye kuba waseriye. No ndabandi nta nzandafana. Ingume serebura umugeri mbwati. Shano ubona bamfashe mu minego nyiza wa mugabo we. Ndabandi amasomo yafashe neza. Niba guhanye kuba guhenye. Wese ngaho wa munywanyi wanje. Dusangira agacupa. We nubona bamfashe iminigo nyiza. Niba kwicupa. Ubusa inama nkugiriye uyu mwanya urawunyishuye. Wowe genda ukora uko mbikubwiye ndabizi uramukubita. Ndabizi inama ni y'umugabo mukuru. Umugore araguhahamuye sha. Sha bireke sha. Simbuka nanjye baraguca ndamukosora. Oya nta kibazo kanyane bikore ntari ndakubwira ariko ndakubwira. Urambwira unacimye. Sawa ntari. Yego muvandi.